Uyu ni Eugene Softman, tugiye kurebera hamwe indirimbo nziza cyane y'umugabo bise Alan Jackson bita ngo "If Tomorrow Comes Without Me". Indirimbo nziza cyane yabayeho, ikaba yarabaye iy'ibihe byose. Iyi ndirimbo rero iravuga ati: "Ese ejo hazaza habaye ntakiriho, uzibuka urukundo rwose rwose twagiranye?" Ni indirimbo nziza cyane, reka dutangire. Ese ejo hazaza hageze ntari kumwe nawe, igitondo kigakomeza kuba nk'igisanzwe, ndetse inyoni zose ziririmba amajwi yose, nta jwi ryanjye na rimwe wumvamo, ariko nizeye ko umuyaga ari wo uzaza ukakubwira amagambo yose nakabaye narifuje kukubwira. Kugukunda byonyine umunsi umwe byari iby'agaciro kurenza ubuzima bwose bwose nigeze mbaho ejo hashize. Nanyuze mu bihe bikomeye cyane, ibigeragezo byo byari byinshi muri uru rugendo rwose nagiriye muri ubu buzima bwose. Hari igihe nageragejwe n'ibihe bikomeye cyane, ariko buri joro nshima Imana ko nagiye nsengera mu kirere gifunguye, nkiringira Imana, mbese ibyiringiro byanjye byose byagezweho muri ubu buzima. Kandi ejo nihagera tutari kumwe nawe, ntuzigere wemera ko agahinda kaguma mu mutima wawe. Amasengesho yose nagusabiye azaba akikuzengurutseho, kandi niba ijoro rimpamagaye hakiri kare, mbere na mbere y'uko umucyo w'igitondo ugera, uzibuke ko umugisha wose wose nigeze kugira muri ubu buzima ari uko nigeze ngira urukundo rwawe. Kandi ejo hazaza nizaba ntakiriho, ntuzemere ko amarira aguma ashoka ku matama yawe ndetse no mu maso yawe, kubera ko urukundo rwose nagiranye nawe kuri iyi si nta hantu na hamwe ruzigera rujya. Hari iminsi natakaje icyizere cyanjye cyose n'amajoro hafi yo gutakaza inzira zanjye zose, ariko imbabazi z'Imana zasanze aho nari natakaje inzozi zanjye zimeze nabi. Ubuntu bwayo buza nk'izuba rirashe, maze buganza umwijima wose wari watashye ubuzima bwanjye. Ibyo byose byampaye icyizere ko ibyiringiro byanjye bitazigera bipfa. Ese niba urukundo rwanjye rwaba rugufi gutya kurenza uko nabiteganyaga, niba Imana ihitamo uyu mutima wanjye ko iwucyura mu mahoro, ntuzibuke ko naguye cyangwa uko nagowe, ahubwo uzibuke ko urukundo rwanjye rwari rukomeye kurenza ubu buribwe bwose. Kandi ejo nihagera tutari kumwe nawe, ntuzigere wemera ko agahinda kaguma mu mutima wawe. Amasengesho yose nagusabiye azaba akikuzengurutseho, kandi niba ijoro rimpamagaye hakiri kare, mbere na mbere y'uko umucyo w'igitondo ugera, uzibuke ko umugisha wose wose nigeze kugira muri ubu buzima ari uko nigeze ngira urukundo rwawe. Kandi ejo hazaza nizaba ntakiriho, ntuzemere ko amarira aguma ashoka ku matama yawe ndetse no mu maso yawe, kubera ko urukundo rwose nagiranye nawe kuri iyi si nta hantu na hamwe ruzigera rujya. Igihe kimeze nk'uruzi rugenda rwihuta buri munsi, ibihe bihinduka amateka tudashobora kuba twasubiramo. Bityo rero fata abo ukunda ubabwire amagambo yabo hakiri kare, kuko urukundo ari rwo rwonyine rukumbi tujyana natwe nyuma y'ubu buzima. Kandi niba ejo tuzaba tutakiri kumwe, inyenyeri zizakomeza kumurika nk'ibisanzwe mu kirere. Uzamenye ko kiri kugucungira hejuru aho nzaba ndi hejuru. Mu bihe binyuranye by'ituze ujye unyibuka, kuko ijuru rifite igice cyawe kindi muri ubu buzima. Just remember heaven holds the other half of you. If tomorrow comes without me, don't say goodbye with sorrow. Just live.